Murali Ensa, Germain Muhirwahia, Banji Kwa Souza, Bifuriza Amahoro y'Imana, Imigisha y'Imana ibagereho. Reka tubanze dusenge, ikiganiro tugitsura Imana kugira ngo ibane natwe muri iki kiganiro. Nyagasani Imana Mwami ushobora byose, turagushimye, kubona tuje imbere yawe Mwami nanone, kugira ngo duhimbaze izina ryawe Mwami, dukore ugushaka kwawe Mwami, ijambo ryawe waduhaye wanditse mu mitima yacu n'ubwenge bwacu Mana Mwami ntiturigumishemo gusa ahubwo turisangiza abandi Mwami batarakumenya bakira agakiza kawe Mwami biga ijambo ryawe ku bwabo Mwami atari uko baryumvise mu bandi bari babwira Mwami bagira inyota yo gusesengura no gusobanukirwa ijambo rya Mwami kuko ari cyo dusaba Mwami kugira ngo turyibikeho turyandike ku mitima yacu n'ubwenge bwacu Mwami aba ari byo rizatwambutsa iriya nyanja y'ejo n'ejo bundi hazaza. Uyu munsi rero nkaba ngiye kuganiriza abantu bawe Mwami uko nakira agakiza nuko natangiye gusoma ijambo rya Mwami nkaba nsenze nizeye kandi nzi neza ko uri bumfashe mu bw'umwuka wawe wera Mwami nka sangiza abandi uko bagomba gusoma ijambo ryawe bakayisobanukirwa. Amen. Nkuko rero umaze kubivuga ndababwiramo muri bake uko nakira agakiza maze imyaka itanu nakira agakiza uko nategetswe gusoma ijambo ry'Imana Imana ubwayo impamagara ikambwira ati genda ugure Bibiliya. Ntabwo nari narigeze nsoma Bibiliya byanyabyo niba narayisomyeho nshobora kuba narayirambuyeho nka rimwe cyangwa kabiri nkafungura umuntu akambwira ngo soma aha nkaba nafungura nkasoma ndumva ariko nibuka nari narasomye Bibiliya. Nakira agakiza gute rero naje gusobanukirwa uko umuntu asoma Bibiliya gute. Hari mu mwaka w'2016 ubwo natangiraga kwandika iki gitabo maze iminsi nganiraho, iki gitabo nicyo cyameje agakiza nacyo cyatumye ntangira gusoma Bibiliya. Uko byagenze rero natangiye kucyandika umwuka w'Imana aranyegera arambwira ati andika igitabo ndimo ndacyandika nyine uko natangiye nyandika. Noneho mu gihe nyiri kucyandika wa mwuka w'Imana arangira nanone arambwira ati genda ugure Bibiliya. Ijwi ryaje ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu naho hantu nakiri iryo jwi ndajya kuhasura hakanyibutsa nyine uko nakiri agakiza akaba ibyo ngiye kuhasura muri makeya. Gusoma Bibiliya rero umuntu ubishoboye wese agomba kuyisomera. Apana biriya ngo pasiteri ngo hari umuntu uguhuza n'Imana ngo abapasiteri ngo abapadiri ibyo ni ibintu by'ibinyoma bagiye babeshya abantu. Uko nakira agakiza uko Imana yampamagaye ikantegeka gusoma Bibiliya uko nayisomye nibyo ngiye kwereka uko bigenda. Hato nawe utangire uyisomere uyisesengure uyisobanukirwe kuko buriya ijambo ry'Imana biriya ryanditse muri ibi bitabo nibwo buzima bwawe n'ubuzima bwacu bwanditse ku mapuro akaba ari bwo tugomba gukurikiza tugendeye ku ijambo ry'Imana. Uko rero Bibiliya tugomba kuyisoma tuvuye ku ntangiriro kugeza ku byahishuwe. Ubwo rero maze kugenda kugura Bibiliya niyo naguze nkimara gutegekwa kugenda gushaka Bibiliya ni naguze maze kuyigura mbaza umwuka wera w'Imana uko ngomba kuyisoma. Umwuka arambwira ati genda online kuri internet wemprime uko abantu basoma Bibiliya mu gihe cy'umwaka. Naragiye wemprima ikipapuro ureba kimaze imyaka itanu nkigiraho nicyo nigiyeho ndatangira ndasoma kuva ku ntangiriro ndasoma aho nasomaga hose nkagenda ndashyiraho uko nasomye iyo ufite ikipapuro nk'iki ugenderaho ugasoma tuvuge wenda nko ku munsi ubwo nasomaga amashapitire atatu nkavuga nti aya ngaya nayasomye nkayasesengura nkayasobanukirwa nkayandika mutima wanjye nuko nagiye nsoma soma intangiriro ndakomeza ndasoma uko ushaka gucika intege uko umwuka mubi wa satani uza akubwira ati no ntabwo bishobora ushobozwa nibyo umaze gusoma ugendera ibyo umaze gusoma ukavuga ibi ngibi niba umaze kubisoma nibyo ubutaha nabyo nshobora gukomeza nkasoma.
nuko rero ugenda ukomeza gusoma ukaryoherwa ijambo ry'Imana kuko iyo utangiye kuryinjiramo ubwaryo bifite ukuntu bigukurura bwa buzima bwawe uzingo n'ubw'umubiri ahubwo ugatangira guhinduka ubuzima bw'umwuka nuko rero natangiye gusoma Bibiliya ngenda mvuga ni reka nkurikize ibyanditse aha ngaha n'igihe bifata bikurikize byubahirize ndabyubahiriza kugeza ntangiye kuntangiriro kugeza nishoje ku mubona aha ngaha aha niho narangirije mbona neza ndayisomye nkajya nyikorera isesengura nkasaba umwuka wera ngo wasobanurire bigenda neza ijambo ry'Imana naryakira ryisomeye ubwanjye bihuje n'ubuzima bwanjye kuko burya Imana ifite impamvu yaturemye bitandukanye dutandukanye ukaba uri umuhungu ukaba uri umugabo ukaba umukobwa cyangwa uri umugore ukaba ufite ibyo ukunda n'ibyo udakunda ibyo byose bishingira ku ijambo ry'Imana iyo urisomye none ugahuza naryo nibwo wisobanukirwa n'ibijyanye n'Imana gusoma ijambo ry'Imana rero nabishishikariza buri muntu wese wumva koko yikunda yumve neza ko ubuzima butarangirira kuri mwese kuko ubuzima tubona bw'umubiri buzarangira abantu tuve muri uyu mubiri tugende nk'ubu ngubu nakubaza ni abantu bamaze kunyura kuri ino si bose uko bangana miliyari zirenga 100 dupresiyoni abantu b'ubuzima zikuba nka 120 z'abantu babaye muri ino si bajya he bagiye he turi miliyari 7 ubu hafi zenda kuba 8 gusa ngaho ibaze miliyari 120 zanyuze kuri ino si baraje baragenda baraza baragenda bajya he ibyo byose nibyo tugomba gusoma tugasobanukirwa ukagira umwete n'umuhate wo gusoma ijambo ry'Imana kuko nk'ibirakabanga nta kintu na kimwe muri ubu buzima ushobora gukora kirenze kwakira agakiza cyangwa gusoma ijambo ry'Imana kera nanjye narabisuzugura nka mipinga nkavuga ni abantu basoma ijambo ry'Imana ni abantu bawuze ni abantu byayoye niko twabibonaga twese ariko iyo ugize Imana bikakuyobera ukayobera mu ijambo ry'Imana ukarisoma iyo umaze kurisoma kwese wamukirwa cyane cyane nkanjye reka nitangaho urugero nahise nibaza ese Imana nabagaho narindiho cyangwa nabwo narindiho bivuze ngo iby'isi twatojwe ibyo abantu batubwiye ibyo twiga mu mashuri ngo ubwenge bwo mu mashuri buriya ubwenge bwo mu mashuri ntabwo ari bubi ariko soma ijambo ry'Imana risobanukirwa uryandike umutima wawe uhuze n'ubwenge bwawe noneho numara guhuza ubwenge bwawe n'umutima n'ijambo ry'Imana nibwo uzasobanukirwa ubwiza bw'ijambo ry'Imana kuko utangira kumva ko nyuma y'ubuzima turimo bw'isi ntabwo uba ukibwibonamo cyane kuko utangira kwibona mu buzima bwa nyuma y'ubuzima bwo mu mubiri kuko Imana itangira gufungura amarembo ugatangira kubona ugafungura amaso cyane cyane gufungura amaso y'umutima ugatangira gutekereza kuko burya umuntu ni ibitekerezo ariko burya ibitekerezo byawe bishobora kumushuka iyo bidahuje n'umutima aho rero niho iyo utangiye kwiga ijambo ry'Imana ugenda ubihuza ukagenda usobanukirwa noneho ugasesengura ibintu udakoresheje ku bwawe ahubwo ukoresheje kubw'umwuka wera w'Imana kubera ijambo rikurimo nibyo mvuga nti ugomba kwiyuzuzamo ijambo ry'Imana umunsi ku munsi ukarisoma ukaryiga ukarikunda ukarisangiza abandi burya uko urisoma ukagenda urisangiza abandi niko naryo riza rikugana rigukunda noneho rikakuzuramo umwuka wera w'Imana akakuzuramo ukaba neza mu buzima bw'Imana yakuremeye kubaho kuko uba ufite rya jambo ryayo ariyo blueprint y'Imana iri kurimo kubera ijambo ryayo riba rikuzuyemo noneho nawe ukagendera ku mahame n'amabwiriza no gushaka kw'Imana aribyo bigufasha kuyoboka inzira iboneye ukareka inzira mbi impamvu rero benshi batakira agakiza cyangwa ngo basome ijambo ry'Imana ndaza kubivugaho mu mwanya ubwo ndabandi kuganira agakiza n'igisobanuro cy'agakiza kuko abenshi burya baribeshya ariko iyo umaze kubisobanukirwa ugasoma ijambo ry'Imana ukava ku ntangiriro ukagenda ugasoma byose ugasoma migani ugasoma ibintu byose uko byagiye bigenda ibitabo cyane cyane kuva mu isezerano rya kera uko ibintu byagendaga ukagira mu isezerano rishya ukabigenda byose ubikurikiranya ugasoma ugakurikiza amateka cyane cyane amateka ariho yabayeho yo kuri ino si ukabihuza na Bibiliya kugira ngo ushobore no wumve ibintu by'ukuri kuko ibyo twabwirwaga muri za kiliziya n'ibintu bibwirwa n'abapasiteri byose ni ibintu naha amanota make twifashije ibintu byo kuvuga ngo ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri urabyisomera ubwawe
ukareba amateka yagenze, ukareba uko ibintu byagenze no kwibaza uti ese ukuri ni ukuhe. Nzagenda mbyinjiramo nzabisobanura, abantu benshi bazatangara kuko burya ibyo baba bakubwiye byo ku isi n'iby'isi nyine nta nawe bihuriye n'ijambo ry'Imana n'ibyabaye n'amateka. Nakubaza ni nk'ikibazo cyoroshye cyane. Abaroma bafite amateka yabo kuva kera na kera na kera na kera bayazi ku mutima. Kuki utarumva Abaroma bagusobanura amateka y'ukuntu bishe Yesu? Cyangwa bavuge neza n'uko tubimenye atari byo kuvangavanga ngo ese ngo se yari ameze ate ngo byagenze gutya yari aha byagenze gutya na gutya. Hari ibintu byinshi umaze gusoma ijambo ry'Imana ukarisesengura ukarisobanukirwa ugahuza n'amateka byinshi wasoma cyangwa ukabwira n'abantu ukubitwa n'inkuba kuko ntabyo baba bazi. Ntabwo biriya byo kumemoriza gufata mu mutwe ibyinshi waba baguhaye ntabwo ari bwo buryo bwiza bwo kwiga ijambo. Kwiga ijambo ni ukurisoma ubwawe nyine ukavuga ati mfashe Bibiliya ndayisomye ndayumva, aho utumvishe ugasobanuza umwuka wera wenyine no gusobanura ijambo ry'Imana kuko Imana iguhaye agakiza iguha n'imbaraga zo kumva ijambo ryayo. Ntabwo Imana ishobora kuguha agakiza ikaguha igice itaguhaye imbaraga zo kumva ijambo ryayo, aho ntabwo bishoboka. Ariko rero hari n'abandi bashobora gusoma Bibiliya ariko noneho bagendeye ku mabwire n'ibyo bumvishe arizo bita doctrines, ibintu byigishijwe kuva igihe kirekire bigafatwa nk'umuco bikagenda bikura bizamuka ariko byinshi ibi bihe bya 2019 by'ibi byorezo byerekanye neza ko ibyo benshi bigishaga bihabanye n'ukuri kwanditse hano muri Bibiliya. Kuko njyewe nkimara kwakira agakiza Imana yanyeretse ko ibintu bimeze, nagiye mbyandika cyane cyane abantu bakunda kumurikira barabibona ibyo mba nandika ukuri kwa nyako. Umuntu ashobora kukubwira ugahita uvuga ati no, ugasanga nta kintu waba ubona kimwe wigishijwe kuko ibintu barabifashe barabicurika, bamaze kubicurika bahisha bigishi. No muri iyi Bibiliya tureba twemera bavanamo ibitabo, byo ntabwo natinya kubikubwira ko bavanamo ibitabo na n'ubu ahubwo bazavanamo n'ibindi. Bivuze ngo rero ayo mateka yose kugendera ku kuri ibyo byose wenda tuzajya tubyinjiramo gahoro mwereke neza nk'urugero ngushushanyize ibintu byose biri muri Bibiliya hano, biri hano muri Bibiliya utigeze wumva bihabanye n'ibyo isi kubwira ngo niko kuri kandi atari kuri. Hano muri Bibiliya uvuga ngo wumva wizera wemera mbikwereke mbikuvaniremo bigushyire imbere yawe ubundi utangare uvuge uti reka nisomere Bibiliya ubwanjye kuba umwuka nkayisobanure n'abantu. Akaba ariyo nama nakugira, fata urupapuro nk'uru urw'imprime uramanura amapaje angahe gusa, ipaje imwe imbere n'inyuma, paje ebyiri, paje eshatu n'igice, ugende usoma utangire uyu munsi uvuga uti nihaye umwaka muzima ngiye gusoma Bibiliya nyirangize nyisobanukirwe. Nuyisoma ubwawe umunsi ku munsi uzagenda wunguka ijambo ry'Imana rya nyaryo utarigeze wumva ahantu na hamwe kuko burya abantu ibyo bigisha ni nabyo njya mvuga hari uburyo mbivuga nkavuga nti burya umupasiteri uwo ari wese iyo aje kukwigisha ibyo akwigishije n'iby'Imana aba yamuhaye bye iyo abigusangije nanjye nk'ubu nagusangiza ibintu ni ukuvuga ni ukugira ngo nguhe umurongo wo gufatiraho nawe kugira ngo ugende wige ijambo ku bwawe noneho ukurikize Imana ukurikije ijambo wisomeye ubwawe utarisomewe n'undi. Akaba ari inama nakugira, tangira uyu munsi ntabwo rirarenga, usome Bibiliya uyumve uyihuze n'ubuzima bwawe ubundi nzi neza ko uzahinduka ukakira agakiza ukaba umuntu w'Imana wuzuye umwuka n'ijambo ry'Imana rizakuyobora kandi rizagutambutsa na nyuma y'ubugingo muri bwa bugingo buhoraho iteka n'iteka. Amen. Abashimye rero ubutaha tuzakomeza tuganira ku gakiza twinjire mu ijambo ngende mbaganiriza ibyo nabashije kugaragazwa n'umwuka wera na n'ubu akingaragariza nk'umuntu nzi ntakijijwe muzi nkijijwe nyuma ntabwo yari azi ko nshobora kwigisha ijambo ry'Imana burya cyangwa nanabitekereza ariko imbaraga z'Imana zanshoboje zizamfasha no kubasobanurira no kubasesengurira byinshi benshi batazi batumva ushobora no kumva aho ukavuga uti ibi ni indoto ariko gihamya yabyo ni ibiri kubera mu isi y'umunsi. Abankurikira bazi ibyo nandika barabizi ariko wenda uyu ni umwanya wo gutangira kwigisha abantu kuko ibihe wenda tujya kwinjiramo bizasaba kuba wibitseho ijambo ry'Imana kuko niryo rizatambutsa abantu. Ibyo ndabizi neza yuko benshi babizi ariko haguruka utangire usome ijambo ryawe mu gihe cy'umwaka wenda uba urirangije noneho
bizaba bizaza bisanga biteguye wuzuye umwuka w'Imana kandi nicyo mwifuza ukomere Imana ikomeze ibarinde ibahe imigisha nawe utaha Jean-Louis Muhirwa amahoro y'Imana abane namwe amen.